Bakristu bavandimwe bakunzi bacu mwese mudukurikira kuri YouTube channel Paroisse Saint Vincent Paruti Gikondo aho muri hose Kristu Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru cya 10 gisanzwe mwaka liturujiya B icyumweru kiliziya yizihizaho umunsi mukuru w'abarayiki. Tuboneyeho rero umwanya wo kubanza kwifuriza abarayiki mwese aho muri mu nzego zitandukanye za paruwase masa komisiyon mu miryango remezo mu mpuzamiryango remezo mu matsinda anyuranye tuboneho umwanya wo kubifuriza umunsi mwiza. Muri uyu mwanya tugiye kubagezaho uko uwo munsi w'abarayiki wizihijwe muri paruwasi ya Gikondo, paruwasi yitiriwe Mutagatifu Vincent Paruti. Ubusanzwe ku cyumweru paruwasi ya Gikondo igira misa nyinshi zigeze kuri 5. Muri uyu mwanya tugiye kwibanda ku gitambo cya misa ya 4 ari nacyo gitambo cya misa nkuru. Turibanda rero turagaruka ku byaranze uwo munsi n'icyo gitambo cya misa. Je ugiye kwibagezaho nitwa Joseph Habumukiza. Igitambo cya misa ya 4 cyo kuri iki cyumweru cyahariwe umunsi mukuru w'abarayiki muri paruwasi ya Gikondo kikaba cyatuwe na Padiri Nsabimana Jean Pierre Mihigo, Padiri mukuru w'iyi paruwasi. Cyatangijwe umutambagiro wagaragayemo abahereza bato, abahereza bakuru, abahereza b'ingoboka b'Ukaristiya, abasaruzi, abasomyi b'ijambo ry'Imana, urugo ruhagarariye abakristu kandi ukanagarira komisiyon y'abarayiki muri paruwasi ya Gikondo n'abarayiki bitagatifuriza mu muryango w'ababikira b'abamisiyoneri b'umutima mutagatifu wa Yezu n'uwa Mariya ndetse n'umukuru w'umuryango muri aka karere. Uko bisanzwe kuri uwo munsi komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki ikaba yari yageneye ubutumwa bwihariye, ubutumwa bugenewe abarayiki ku munsi wabo, bukaba bwari bwashyizweho umukono na Musenyeri Papias Musengamana, umwepiskopi wa diyosezi ya Byumba, akaba na perezida wa komisiyo y'abepiskopi ishinzwe ubutumwa bw'abarayiki. Ubutumwa bukaba bwari bufite insanganyamatsiko igira iti Imana yo soko y'amizero nibuzuzemo ihirwe ryose n'amahoro mu kwemera. Ni amagambo dusanga mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyeroma umutwe wa 15 ku murongo wa 13. Mu ntangiriro y'ubutumwa umwepiskopi aributsa ko umunsi mukuru w'abarayiki uhurirana no kwizihiza umunsi mukuru w'abihaye Imana b'i Bugande. Ku buryo bwihariye uyu mwaka uyu munsi mukuru ukaba uje usanga Kiliziya iri mu rugendo rwo kwitegura yubire y'impurirane muri yubire y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwa muntu na yubire y'imyaka 125 ivanjiri igeze
mu Rwanda. Uyu munsi mukuru kandi uje usanga Kiliziya iri mu rugendo rwa sinode, aho izatanga umwanya wo gukorera hamwe no gukora tutabusanya uri wese mu muhamagaro we. Ku buryo bwihariye, ubutumwa bwa bufite twari bufite ingingo zihariye eshatu Imana niyo soko ya mizero n'ihirwe. Ingingo ya kabiri ikaba igira iti Yesu Kristo niwe soko y'ubumwe n'ubuvandimwe. Ingingo ya gatatu ikaba igira iti Yesu Kristo niwe soko y'ukwemera. Ubutumwa bukaba bushishikariza abarayiki gukomeza kugendera hamwe no kumva ko umwanya wabo muri Kiliziya ari umwanya udasimburwa, bakaba basabwa kuba bahamya ukwemera, bakabigaragariza mu bikorwa nk'uko Mutagatifu Yakobo abivuga ati ukwemera kutagira ibikorwa kwa kwarapfuye. Kumva ubutumwa bwagenewe abarayiki, hakaba harakurikiyeho imihango y'abatisimu, aho abana babiri bahawe batisimu ndetse n'isakramentu y'ukaristiya ya mbere, undi mwana ahabwa isakramentu byo gukomezwa. Nyuma y'iyo mihango yo kwizihiza amasakramentu, hakurikiyeho umuhango wo gusubira mu masezerano ku barayiki 15 bitagatifuriza muri wa muryango w'ababikira b'abamisiyoneri b'umutima mutagatifu wa Yezu na Mariya. Bose uko ari 15 bakaba babarizwa muri community ya Kigali, dusangamo abagize abari muri paruwasi ya Gikondo, paruwasi ya Remera, paruwasi ya Kicukiro na paruwasi Masaka. Amasezerano yabo bakaba barongeye kwiyegurira umutima wa Yezu na Bikira Mariya, bagaragaza ko biyemeje kubaho bundi bushya, buzuza inshingano zabo z'abatisimu, kandi bagaragaza urukundo nyampuhwe wigaragarije mu mutima wa Yezu na Mariya, ndetse biyemeza kuzabaho bakurikiza amategeko agenga abareki b'umuryango mu gihe cy'imyaka 3. Nyuma yaho ubwo byari biteganijwe, hakurikiyeho igihe cyo gutura umutambagiro w'amaturo wateguwe n'abarayiki mu matsinda anyuranye mu nzego bahagarariye za Komisiyon Mpuzamiryango Remezo, ndetse mu rwego rw'abarayiki bitagatifuriza muri umuryango w'abikira abamisiyoneri b'umutima mutagatifu wa Yezu na Mariya. Nta birori byihariye byabaye uwo munsi, kuko kwizihiza umunsi mukuru w'abarayiki bizahuzwa no kwizihiza ubutumwa bw'abakatejisti muri paruwasi ya Gikondo, biteganijwe kwizihizwa ku cyumweru gitaha, aho abakatejisti base bazakirwa bagahabwa ubutumwa, ndetse n'abageze mu zabukuru bagashimirwa ubutumwa bwiza bakoze.
twifurije abarayiki umunsi mwiza, twifurije abakoze amasezerano yo kumukomeza kubaho buzuye inshingano zabo z'abatisimu, bagaragaza urukundo nyampuhwe bigaragaje umutima wa Yesu n'uwabikira Mariya gukomera ku masezerano yabo, kandi tubaragije imitima mitagatifu. Twongeye kubashimira mwebwe mwese mwakurikiranye ikiganiro cyacu, dukomeje kubifuriza ibyiza by'Imana, tubasaba kurushaho kongera kwibuka gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza gukurikira ibiganiro byacu bya buri munsi. Imana ibahe umugisha. Hano ni kuri paruwasi ya Gikondo Sezensa Paroti, aha akaba ari mu ishuri ry'ubudozi. Kino kigo ni ikigo gitanga ubumenyi navuga buhambaye cyane, kuko nahaje nta kintu na kimwe nari nzi. Unamenye kudoda ijipo ya duruwate n'ijipo bita powaso n'ishati, uturi kudoda n'amakabutura. N'ishati nambaye ni njye wayidodeye, kandi ntabwo nari namara igihe kirekire cyane. Muciye imirongo. Uramutse ushaka kwiyandikisha ugera hano kuri paruwasi ya Gikondo Sevensa Paroti, ugacamo ubukarani bwa paruwasi, ugasaba serivisi bakagusobanurira, bakaguha ababyeyi, hanyuma bakakwakira, igihe cyo gutangira ukaza witwaje ibyo usabwa kuri ababyeyi.